Imana irambwira ngo mufate kuri Bible, dufata kuri Bibiliya ndayirambura mfata hano, undi mugenzi wanjye twari turi gufatanya kumwatuza twese dufata kuri Bibiliya. Manika kaboko, nyimanika kaboko mpumirije ngiye kubona mbona robine imbere yanjye. Robine ivamo sikoro, icyo gihe nanywagaga sikoro. Ariko mureke dutange ubuhamya kuko ntabwo aricyo cyari cyanzanye, ariko bibaye ngombwa aba ari byo bitambuka uyu munsi. Ndangije mbonye sikoro ndavugana ku mutima wanjye, numva ndanezerewe, ndavuga buriya Imana impaye uburenganzira bwo kunywa inzoga. Sawa rero, ubu ngubu ubuhanuzi bwayo irabugumanye, impano yayo irayisubiranye, njyewe ngiye kwinywera byeri zanjye. Ikintu cyabayeho, nagiye kubona mbona umuntu apfunduye ya byeri haho nayifashe ngo nyinywe, mbona isacurika rya cupa aramena. Ni ukuri cyarangiye ubwo, kandi uko niko kuri kwiyampamagaye, cyarangiye ubwo. Umva ndagenda nibagirwa inzoga, nari mfite udusikoro tubiri mu rugo nazibitseyo. Kubera ko nkimara kureka gusambana abasambane banjye nasambanaga nabo icyo gihe, nahise ngira ikintu bita gutinyuka. Yego, ntangira umbwiye ngo duhure, nkahita mbwira nti sinye isambana. Yego, Imana yandemyemo ikintu cyo n'ubutwari, yankoresheje iby'ubutwari muri kiriya gihe, kajya mbwira abantu ngo sinye isambana. Kankubwize kuri Mama Charire, wemera ko noneho bari batangiye no kujya bashyiraho amafaranga? Ibyo ndabyumva. Bagashyiraho amafaranga bati ndaguhaya, ni ukuri kwiyamamagaye, bati ndaguhaya ngaya. Nkamubwira nti amafaranga yawe yagumane, ikintu cyo gusambana naragisezereye. Birashoboka cyane ko gusambana umuntu abireka. Iyi Mana yacu ishoboye gufata umuntu, byanjye bihagarika, naragiyemera nk'igiti. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Ndasuhuza abakunzi ba Mama Charilene, abari mu Rwanda ahantu hatandukanye, abari mu bihugu by'abaturanyi, abari muri Afurika ahantu hatandukanye, bagenda badukurikirana bakurikirana ibikorwa byacu, tugenda dukora uko bwije n'uko bukeye, abari muri Amerika ruguru n'iyepfo, abari muri Europe, abari muri Asia, muri Australia n'ahandi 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 ntashobora kwibuka nonaha. Ariko ndabashuhuje kandi ndabahobeye, nizere ko mumeze neza, umwami Imana akomeje kubarinda. Kandi ni ukuri ngira ngo mbabwire ngo ntimugatake nk'abatagira Imana, nubwo urugamba rukomeye ariko ruzarangira. Mbibutsa ko nta joro ridacya, naho ryaba ari ijoro ririmo ibihinganiki, ririkakaza, rikaba umwijima, ariko bya bikanga bigakunda hagacya, hakaba no kumanywa. Hanyuma ikindi ni uko Imana ijya kuturema, yabanje kuturemera, ntabwo ari twe tw'abanyabwenge bazi guteganyiriza abana babo, hanyuma ngo Imana yemere ko abantu baza mu isi kugira ngo bazapfire bapfuye nabi. Buri wese Imana yamuhaye igendo rye, ahubwo ikibazo ni uko abantu batajya bamenya ko buri wese aba afite samedi, buri wese agira isaha ye yo kugira ngo Imana izi. Ikindi ni uko abafite akazi n'abatagafite byose byubahisha Imana, abazamuwe n'abamanuwe byose byubahisha Imana, abakomerwa mu mashyi n'abavugirizwa induru byose byubahisha Imana, abatuye mu cyaro n'abatuye mu mujyi byose byubahisha Imana, abatuye muri Afurika n'ababiburayi byose byubahisha Imana, abakene n'abakire Imana yiturebye mu isi, abo bantu navuze, abashoferi n'abakomvuwayeri, abayedi n'abafundi, abatwarwa n'abatware, ibyamamare n'abatazwi, ibyo bintu byose biba mu isi mvuze ntarondoye, nagira ngo mbabwire ngo Imana yiturebye ibona turi indabo zayo. Abagufi n'abarebare, ibikara n'inzobe, ababyibushye n'abananutse, ibintu nk'ibyo byose twese dufite icyo tuvuze mu maso y'Imana. Ntihakagire umuntu usuzugura undi, buri wese ajye yubaha mugenzi we, uwuzi n'uwutazi, kuko ibintu byose birashoboka tugiye muri ubu.
ubuzima wowe rero ufite ibyago cyangwa ukomerewe n'ubuzima n'ibindi bintu ukomere burya Imana igucungira hafi muri uyu mwanya rero nkuko twababwiye ko twagiye tubwira abantu abafite ibintu byiza byo kubwira abandi abafite ubuhamya abafite ubutumwa ni ikaze kuri Mama Charlene ntago ndi njyenyine rero uyu munsi ndi kumwe n'umubyeyi mwiza cyane mwamubonye ndi kumwe rero n'uyu mubyeyi ni umukunzi wo kuri Mama Charlene nawe yanyatse ikaze kuri Mama Charlene kugira ngo agire ibyo agezeho abantu b'Imana turakwakiriye kuri Mama Charlene urakoze cyane meze neza meze neza cyane turakwakire kandi turakwishimiye ngewe n'abakunzi banjye yego ntago tukuzi nanjye nkubonye uyu munsi ariko ndabizi neza ko ngiye wunzi amen urakoze cyane yego ubwo rero turakwakiriye banza wibwire abadukurikiranye urakoze cyane nitwa Uzamukunda Esperance ariko abantu benshi banzi ku izina rya Ada yego nishimiye rero kubana namwe Mama Charlene ndetse n'abakunzi be mbere na mbere reka mvuge ngo Imana ibahe umugisha ariko Imana ihe umugisha cyane Mama Charlene wemeye ko nicara cyangwa se umpaye aka gatuti reka mvuge ko ari agatuti kuko turimo turakorera Imana iri ni itorero ryagutse iri nivuga butumwa ryagutse rirenga igihugu cyacu cy'u Rwanda rikagera ku isi hose kubabasha kutwumva ndetse n'abatatwumva ntekereza basobanuza Imana rero imuha umugisha ko kubona umuntu guhagatuti ntabwo ari ibintu biba byoroshye ariko Imana iyo yabishimye kuko niyo ya mbere iyo yabishimye ibintu byose biremera Imana ikomeze kuduhana umugisha murakoze yego na urakoze ntago uratwibwe ariko twibweho gake ni suru mama urumukobwa sorry nibagiye kuvuga agenda yanjye first of all nkuye Kimironko nkaba ndi umukristo sengera muri GMC bisobanura Global Mission Church bisobanuye neza ni Assemblée de Dieu mu Rwanda ndetse no ku isi yose ariko ku cyicaro cyayo hano mu Rwanda iherereye Kimihurura hanyuma ndi umufiyemere ndumva ibyo ngibyo bibaye yego ndumvikana uwo mukristo ubundi inshingano yawe ufite ni iyihe mu itorero mu itorero ndi umuririmbyi yego muri he korali ni James Choir yego rwose turabyishimiye hanyuma mu buzima busanzwe indi mpano ufite ukorera Imana ni iyihe iyo Imana inyemereye gukora uwo munsi niyo nkora ariko mu busanzwe ndi umuvuga butumwa bwiza bwa Kristo byaba na ngombwa nkahanura yego umwuka w'Imana akujeho umwuka w'Imana yanjeho nkiri muto cyane mu bintu ntari nzi nubwo uyu munsi tutagennye gutanga ubuhamya nzagaruka kubaha ubuhamya burambuye undi ntaguciye mu ijambo wakijijwe ryare ko bigiye ko ubuhamya oya wowe uravuga uti ni iki gihe mucamake nakijijwe reka mvuge ngo bya nyabyo kuko ubundi ntabwo nari nzi ibyo ndimo ukanarumva ko ari sawa bya nyabyo ukizwa bya nyabyo yego bibaho cyane bibaho cyane yego nakijijwe bya nyabyo muri 2017 aho ngaho ibitari bya nyabyo bwo hereye ryari na rehereye muri 1998 yego icyo gihe wasengeraga muri iri toro nasengeraga muri Assemblée de Dieu ndi umuririmbyi hanyuma niho naje niho haje guturuka icyo kintu cy'ubufiyemere nza guterwa inda ni mu itorero aribwo navugaga ngo nakijwe bya nyabyo ariko mu by'ukuri icyo gihe nta gakiza kari gahari kuko narabivangaga
arabivangaga agakiza kari gahara ahubwo we ntago wari ugafite kuko harimo ababikoraga neza n'ibura kuri jewe ntagakiza kari gahari narabivangavangaga nkajya mbese nari imeze nka uko rya jambo ryo mu byashuri tubwira ngo udakonje cyangwa se ngo abire ndamuruka igihe cyarageze ariko icyo nkundira imana ntabwo yandutse ngo injugunye kuko wayo ntabwo igimureka rero igihe cyarageze 2016 nongera kumva ububyutse muri jyewe jambo ry'imana ryarambwiye ngo uwayo ntabwo ajyagwa ngo arambarare igihe yo kigeze arongera akabyuka rero 2016 nibwo nongeye kubyuka ngaruka mu bihe byo gusenga ariko n'ubundi nyijagaraye ariko guhera 2017 nibwo navuze nti ibyo ndimureka mbireke nongere ngaruke ngarukira imana abakatolika bajya byita ngo ni ukugarukira imana nanjye icyo gihe nagarukira imana amen hanyuma tutararenga aha ibi bintu uri kuvuga birakomeye kurusha n'ibindi byose ibi bintu uvuze nicyo gihe turimo nizere ko nawe amaso yawe ajya bireba cyangwa akanabyumva uvuze ijambo ryiza cyane uvuze igihe watangiriye gusengera ariko ravuga ngo byanyabyo aka kantu rero ngo gukizwa byanyabyo yongeyeho Imana ibikeneye ko abantu bakizwa byanyabyo hanyuma ni ibihe bihombo wateje Imana mu gihe nicyo gihe ari umuririmbyi yego ni ibihe bihombo wateje Imana muri icyo gihe wari umuririmbyi utarakizwa byanyabyo cyane byinshi we icyo gihe nari ndi ikiraro cya bamwe cyangwa nari ndi icyapa cya bamwe kuko nararirimbaga mu by'ukuri abantu baka ijwi ryanjye ryakururaga abantu sawa ryakururaga abantu ariko aho naviriye muri iryo dini cyangwa se itorero nk'uko bamwe babyita ibintu sinzi byarivanze ntabwo navuga ko ari jye wabishyiraga ku murongo kubera ko Imana nijya mu kazi kayo ariko mu by'ukuri ntabwo ibintu byari bimeze neza ndavuga nko mu ruhande urabona nk'ubwo uvuze ijambo ryiza ko wararirimbaga hakagira abantu bagukurikirana muri kwa kugukurikirana kuko wari n'umwana w'umukobwa birumvikana ku bihombo mvuze ni nk'abantu bashobora kuba baraguye ku bwawe abenshi cyane baraguye nuko ibyo rero nibyo navugaga ibihombo baraguye nuko wenda nanjye nari mbivuze simbisobanure neza ngo nkavuga ngo byarangiritse yego ariko abantu benshi baraguye ku bwawe n'ukuri nibyo bihombo hanyuma tutararenga aha noneho wowe nk'umukirisitu wabivangaga wiyoberanyaga kandi ukaririmba ugakorera Imana ni izihe nyungu waba warakuye muri ibyo bintu ese mu gihe wabikoraga wumva gumeze gute inyungu naba narakuye muri uko kubivanga kandi uri umukirisitu yabihari ijambo ry'Imana ritubwira ko itubabarira ibyaha yego ariko ingaruka akabarizwe tugendana nazo ntabwo ndi buvuge ko ari igihombo cyane ariko burya kuba uri umukozi w'Imana abenshi bazi ko abaririmbyi buriya atari abakozi b'Imana ariko ntekereza ko ari bo bakozi b'Imana bakomeye kuko abantu benshi mu nzu y'Imana bakururwa n'indirimbo bakururwa n'amakorali bakururwa n'abantu baramya bagahimbaza Imana cyo gihe nakoraga ibintu byinshi mu itorero nari umuririmbyi muri korali nari umudramatisti naririmbaga no muri worship urumva ko ni ibintu byari bikomeye ariko nyine Satani nawe ntabwo aba yicaye byaje kurangira mpabyariye umwana yego
aricyo cyakindi navugaga ngo ntabwo ari igihombo kinini ariko burya iyo umuntu yabyaye hari ibintu bisa nkaho bisubira inyuma nibyo bya bindi Imana igitubwira ngo twiciriye mu masezerano nubwo nta kitubaho Imana itakizi ariko iyo umuntu yabyaye hari ibintu byinshi umuntu ahomba hari ibintu byinshi utakaza kuko hari ibyo wagakoze muri cya gihe udafite umwana ariko uyifite umwana hari ibintu utakora nahagaritse ishuri gusa nyuma naje kongera kwiga ariko icyo gihe nari nahagaritse ishuri bivuze rero ngo byonyine no kuba naracikirije ishuri ryanjye ni igihombo byari igihombo kuri jyewe Kuba waracikije ishuri ikindi kuba Imana yarakugiriye n'icyizere kugira ngo uyibere umucyo mu bantu ubazane kuri Kristo hanyuma ukaba inzira yo kubavanayo bura n'icyo gihombo cya mbere kiruta ibindi ikindi wahombye gukora ubukwe bw'umukristo ngo uherekezwe n'abamarayika kandi wicare yego Imana iguha umugisha ibi hari impamvu nabikubajije nuko nzi ko abari bameze nkawe muri icyo gihe buzuye mu nsengero baririmba bagakora imirimo itandukanye ariko bakajya bakora ibintu nk'ibi ubu nibwo barimo cyane ibi ngibi impamvu mbibabwiye kandi ujye ubivuga ujye ubivuga ubwire abantu ko nta nyungu irimo kuko niho Imana izongera kugobotorera umugisha wawe nkuko uvuze ngo irakubabarira ariko inyungu igihombo kagira gute ukakirengera hanyuma nashakaga wenda kukubaza umaze kumenya ibi ikintu cyatumye wongera gufata undi mwanzuro ni Imana yagutumyeho waricaye ubuntu urakabije byagenze gute kuko hari umuntu udukurikiranye nawe uri kubivanga kandi byananiye nibutse abantu ko kubishobora atari ubuhanga kubishobora ntago ari ibindi bintu burya abantu bakora ibintu bibi mu rusengero mba mbona bameze nk'abari ku ngoyi nabo bafite uko baba beza baba beza uyu muntu umeze nkawe muri iki gihe ari kudukurikirana ari muri korari ni umuhanuzi ni umuvugabutumwa ni umukozi w'Imana afite urusengero cyangwa ni umukristo usanzwe ni iki kintu wamubwira muri ibi bihe arimo byo kubivanga namubwira ngo nahunge agira ate ahunge ahunga adapfa umunsi umwe Imana yigize ibwira Aburahamu ngo nahaguruke asige agira ibyo asiga arangije arifata ahagurukana na Loti yego kandi Imana yari imubwiye ngo nasige muri uko guhagurukana na Loti hari ibintu Imana idashobora kugukorera hari ikintu Imana idashobora kukubwira hari ibintu udashobora kwakira inyamara iyo wamaze gutandukana na Loti ubasha guhindurirwa izina ubasha no kongera kumva ijwi ry'Imana Aburahamu akiri kumwe na Loti ntabwo yigeze yongera kumva ijwi ry'Imana ariko amaze gutandukana na Loti Imana iramubwira ngo reba hariya hakurya ubu kiriya gihugu nzakiguha amen haleluya ariko igihe yari akiri kumwe na Loti nta jwi ry'Imana yigeze yongera kumva bivuze ngo uwo muntu mu by'ukuri nagira ibyo yitandukanya nabyo agira ibyo ava iruhande agira ibyo arekura igihe cyose umuntu atararekura ntabwo ashobora kubona imbaraga z'Imana ntabwo ashobora kumva ijwi ry'Imana ntabwo ashobora kubona ubwiza bw'Imana ntabwo ashobora kwakira imbabazi zima hari ikindi kintu warumbajije ntabwo nyibuka neza ariko nari nkubaje ngo inama wabagira inama nabagira ni ukusiga ni ukurekura ni ukurekura hari akantu warumbajije ngo ese nongeye guhagurutswa ni iki cyangwa se nongeye kubizamo gute jyewe ikintu cyatumye mbi numva noneho mfashe umwanzuro wa nyawo natangiye nkubwira ko nari mfite impano yo kurota iyo kuva nkiri muto ariko nkarota ibintu
bigasoho bikaba yego ugeza naho abantu bagiye banyiyama ngo ntukagitubwira ibyo waruse ibi bintu byawe nago ntabwo nakubwira ngo nzi neza igihe ibyo bintu byaziye gusa nisanze ngenze ubwenge ndota kandi ibintu bigasohora hanyuma icyo gihe nyiri muri iryo dini nyisenga kuko naje kubivamo ndagenda ndasayisha pe hari igihe nigeze gushaka kuzura mwuka wera ariko kubera ko idini bihangane ndabivuga ntabwo bakunda ibintu by'ubuhanuzi cyane cyane ubu babwira ibintu ntabwo babikunda ntabwo babikunda ntabwo ushobora kumva umuntu ahagaze mu iteraniro ngo avuge ngo mwumve ko Imana imbwiye ntabwo ibyo bintu bibaho iteraniro ry'umwuka yego cyane rwose ariko buriya ni igihe kitaragera buriya ibintu byose mpamya ko ari igihe igihe nicyo gisobanura ibintu hamwe no gusenga nziko bizageraho bikemerwa ubwo rero ni kubera ko kantu byatumye icyari kindimo kidasohoka ariko igihe cyarageze ntangira kujya nishiduka ndi kubwira ndi guhanurira abantu nasinze ko nari umusinzi pe wanasinze aha uzikuntu umusinzi ahanura umusinzi arahanura ku buryo urusinga rutanacika ntabwo mushobora kubyumva umuntu wasinze arahanura ku buryo kugira ngo urusinga rucike biba ari intambara hakagira abadukangisha ko bahanura byonyine bitagira ibindi birenzeho nimba n'abasinzi bahanura barahanura mu by'ukuri gena arahanuraga nasinze biza kugera aho mbira imana nti mana ndakwinginze nimba ushaka kuma impano yawe dore ko nta niyo ngusabye mvana mu businzi nimba wumva udakeneye ko nkomeza guhanura nasinze ubusinzi ndakwinginze bushiri ku ruhande cyangwa ureke nisindire ubuhanuzi bwawe bugumane njyewe nino saha nyibwiza ukuri cyane rwose kuko nabonaga ari ibintu birenze byarandengaga ijyana ubusinzi igiye kunyereka rero kugira ngo inyemeze imana yacu irakomeye cyane mama sharire imana irikunda nshuti zanjye mu nteze amatwi muri kundeba imana yacu irikunda ntabwo ishobora kukurekura kuko izi kiba yaraguteretsemo ntabwo ishobora kukurekura kuko izi imbere hazaza uwo uzaba we w'umumaro kuri yo imana irangije umunsi umwe twari turi kwatuza umuntu wumve ko nanatuzaga n'abantu kandi nanjye ndi umusinzi nisambanira ntabwo ntinya kubivuga kuko Kristo yarambatuye pe ntabwo nyiri imbata yabyo ni ukuri narabire inashize ku ruhande Pawulo yaravuze ngo ibyarindamo byampindukiye igihombo kubwo kwizera Kristo nanjye hari ibyo nashize ku ruhande hari ibyo narekuye nshuti zanjye murekure mureke gukorera Imana muyivanga kubera ko Imana yacu iri straight icyo genda natuza umuntu atubwira ukuntu yananiwe kureka ubusambanyi ariko nagira ngo ntangaze aho ngaho ubusambanyi nawe naraburetse nimba hari ikintu cya mbere Kristo yankuyeho nkamushima nkagira gutya nkagira saliyuti ni ugusambana nsigara nisindira ariko ubusambanyi narabushize ku ruhande kubw'imbaraga z'Imana hanyuma umunsi umwe turi kwatuza umuntu Imana irambwira ngo mufate kuri Bible dufata kuri Bibiliya ndayirambura mfata hano undi mugenzi wanjye twari turi gufatanya kumwatuza twese dufata kuri Bibiliya manika akaboko nyimanika akaboko mpumirije ngiye kubona mbona robine imbere yanjye robine ivamo sikoro icyo gihe nanywaga gasikoro ariko mureke dutange ubuhamya kuko ntabwo ari cyo cyari cyanzanye ariko bibaye ngombwa aba ari byo bitambuka uyu munsi ndangije mbonye sikoro ndavugana ku mutima wanjye numva ndanezerewe ndavugana buriya Imana impaye uburenganzira bwo kunywa inzoga ubungubu ubuhanuzi bwayo irabugumanye impano yayo irayisubiranye njyewe ngiye kwinywera byeri zanjye ikintu cyabayeho nagiye kubona mbona umuntu apfunduye ya byeri
haho nayifashe ngo nyinwe mbona isa curi ka rya cupa aramena nuko cyarangiye ubwo kandi uko niko kuri kwiyampamagaye cyarangiye ubwo umva ndagenda nibagirwa inzoga nayo mfite dusikoro tubiri mu rugo nazibitseyo ariko Imana irahamba urazamura sha yanjye Imana irahamba ubu ngiye kujya nimanyura yavuze ni Imana noneho iranyemereye impaye na rubine Imana irakomeye ndangije kugira ngo nestinge ko iby'Imana yambwiye ariko kuri ngeze mu rugo nafunguye kamwe ngiye kukanywa nshyize ku munwa numvise ni n'umuravumba n'umubirizi n'igikakarubamba nzi ko ari byo bintu birura nagize ngo babivanze mpitamamagara umuntu ndamubwira nti ngwino mu rugo nywera zino sikoro urashaka n'izindi bakuzanira umwe mama sharire nsezera ku nzoga gutyo haleluya nta muhanuzi wigeze icyo gihe ariko iyo uzakorera Imana Imana ijya iduhishira mwari mubizi ko Imana iduhishira Imana iraduhishira izi kuzava mu uwo mumaro ukagira ubwira bagakizwa ukaba ari wowe witangira ubuhamya ntabwo irindira kuvuga ngo wowe runakura sambana ntabwo Imana yigeze imuzi isoni nta n'umunsi wari mwe bigeze banyatuza gusambana nta n'umunsi wari mwe bigeze banyatuza gusinda kandi nanywaga inzoga nka pareka ku cyumweru kuko nabaga nzi ko ku wa mbere ndi bujye mu materaniro ku cyumweru sinanywaga inzoga umve ko nubahoga umunsi w'Imana ibyo byose 2016 nibwo nabikoraga ariko nza gufata umwanzuro 2017 ndavuga nti hoya reka nubahe Imana ntawamenye impamvu birangira gutyo rero ntangira umurimo w'Imana ariko urabona hari ukuntu njya mvuga ngo abahanuzi kazi n'abahanuzi baba bafite akantu k'agakamere k'amahane nari nagiraga amahane ubusinzi bwanjye buriya n'ubwumva ngo narasambanaga nge nasambanaga n'unshaka mbivuze ndeba kamera kugira ngo mubyumve neza ntabwo navugaga ngo ntabwo wazaga ukanshukisha inzoga kuko Imana yari yarampaye ubushobozi bwo kubasha kwigurira inzoga nta mugabo rero wansuzuguriraga inzoga nanjye ubwanjye nabashaka kuyigurira Imana yacu ishimwe cyane rero none se mbabarira nge badasambana birashoboka cyane banze kubyemera kandi mubavuga ko bidashoboka harimo ababa mu nsengero buriya arabashoka buriya arababeshya afite ukuntu abigenza koko ushobora guhagarara kuri kamera ukabubuha ubuhamya ko umaze imyaka 8 udashobora gukora ibyo bintu birashoboka cyane kubera ko jyewe Imana hari ikintu ifite yanyiremeye buri ifite kunirema buri muntu cyangwa kugira cyangwa se ikampindura nge yampaye ikintu bita ubudahangarwa reka mbivuge gutyo kubera ko nkimara kureka gusambana abasambane banje nasambanaga nabicyo gihe nahise ngira ikintu bita gutinyuka yego ntangira ko umbwiye ngo duhure ngahita mwira nisenye isambana yego Imana yandemyemo ikintu cyo n'ubutwari yankoresheje iby'ubutwari muri kiriya gihe kandi mbwira abantu ngo singi sambana kankubwize kuri mama Sharire wemera ko noneho bari batangiye no kujya bashyiraho amafaranga ibyo ndabyumva bagashyiraho amafaranga bati ndaguhaya n'ukuri kwiyamamagaye bati ndaguhaya ngaya kambwira nti amafaranga yawe yagumane ikintu cyo gusambana naragisezereye birashoboka cyane ko gusambana umuntu abireka iyi Imana yacu ishoboye gufata umuntu byanjye bihagarika naragiyemera nk'igiti kajya nibaza niyumva ariko ngiye nko muri dushe ariko ndi gutawaza niba hari ubundi mfite umubiri numva nabaye nk'igiti neza byararangiye ariko Imana iza kugeraho ishyiramo akantu kwikosora buriya igi gukosora kugira ngo igusuzume yego iza kongera kunteza ikintu kunyereka ko umubiri wanjye ari muzima wongera gukora noneho bundi buke ariko ntekereza ko byari kugira ngo indebe ko ngitekereza hahantu ariko yasanze no kuri Imana
nago tangira ubuhamya urafata kandi ugakomeza yego imana yacu irashoboye imana yacu ifite imbaraga zikomeye shuti z'imana wowe uri mu busambanyi wumva kutabuvamo ngo bikunde biremera wowe uri kunywa inzoga wumva kutazireka biremera wowe uzi kutunzwe n'ubusambanyi uziko utaba utabukoze biremera umuntu abaho usa neza wahambara neza umera neza ibintu byose biremera ubwenge bujya kugihe icyo giye nyikora ibyo nta bwenge nagiraga ndetse nta nibikorwa bizima nagiraga ariko aho mbiviriyeho ntabwo nakwitangira ubuhamya ababuntangira barahari yego imana harukune yahise impa ubwenge mvajuru bugenda butuma mbasha kugira nibyo nkora ndetse bugutuma harahomva hari naho ngera rero nawe ukiri muri ibyo bintu bivemo imana irashoboye kera nari nzi ko umuntu w'inzoga uyu ufite ibibazo bigomba kumarwa n'inzoga ariko nagira ngo mbabwire ko ibibazo amahoro muri iyi si naho naho muririmbye yarabiririmbye arabivuga ngo ibi by'isi ama ibi by'isi ntaho twabihungira ariko gana muri Yesu araguha amahoro asesuye ndakubwiza ukuri ko amahoro ava kuri Kristo arusha inzoga aruta inzoga ntaho bihuriye nta bibazo nkigira mbere nagiraga ibibazo nkumva nkanarwara n'ama stress ndetse nkinywa inzoga nigeze kugira ikibazo cya pressure ariko akakanya ndashima Imana yo mwijuru nta kibazo mfite ibi rwara byose byari bitangiye kunyurira nta na kimwe nkigira shuti y'Imana rekura rekura hunga tandukana n'uwo Loti ukuri inyuma ntabwo Loti ari ukuvuga ko ari umuntu ikintu cyose cyakubera Loti cyakubuza kubona ubwiza bw'Imana cyakubuza kwinjira muri Kanani yawe ikintu cyose cyagutangirira inzira shuti yanjye tandukana na Loti ukuri inyuma Imana duhana umugisha. Imana guha umugisha. Hanyuma ukiraho wowe Imana yaragukuruye irakuzana muri ubwo buryo. Mane nkoni yagukubise ibyo njya numva. Ese bibaho ko Imana hari abo izana neza abandi ikabazana nabi ikaba yakuzanisha izindi mbaraga zitari nziza. Urumva wowe uburyo yagukoreyemo ibintu. Yego. Mbese harimo akantu wagira ngo hari ukuntu mwari muzi. Karuswa. Ariko se tuvugishije ukuri ku bantu badukurikiranye ubu bose bizere ko mu byo barimo bakora kuko ni benshi mu byo barimo bakora ishobora kuzabazanisha akabibero ibahatambika amata nkuko yabigenjeje ku buryo umuntu yakicati yakuvanye hariya neza nanjye nzarindira murihangana nkoreshe uyu mugani w'ikinyarwanda uvuga ngo amahirwe y'imbeba ntabwo ariyo yipusi njyewe Imana ishobora kuba yarankuriye gutya kuko kera yajyaga imbwira ko nzayikorera ariko nkumva ni ibintu ntazi ubwoko bwabyo nkumva sinzi ahantu byaturuka nkumva na nibyo nshaka kubera ako kantu ko kurota nka navuga inzozi zigasohora najya ganirwa niyemera ku bantu ngo nintaba umuhanuzi nzaba umupfumu ariko nkumva ubuhanuzi ntabwo ari ikintu mpaye agaciro cyane kuko nabonaga abahanuzi baba bakennye baba barimeze nabi baba bariho nabi nkumva njye ikintu mpaye agaciro kuri njye ni ubupfumu nkavuga ariko kugira ngo mbe umuhanuzi nzaba umupfumu umuntu ajya ngera imbere amubwira ibyo amubwira ampa amafaranga agende nanjye nibere umukire nyine kubwo ubwo bupfumu bwanjye ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo ibyo twibwira si ibyo yibwira njye nibwiraga ko nzaba umupfumu ukorera amafaranga ariko Imana yo izi imbere hanjye hazaza kuko yaravuze ngo utaraba urusoro mu nda ya mama wawe nari naranditse ibizakubaho rero Imana izi byacu byose imenya n'imigambi yacu kamenya ibyo twibwira byose mu mitima yacu bivuze ngo rero ntabwo uko Imana ifashe ariko yagufata yajyaga imbwira ngo nutankorera nzaguca amaguru unkorere wicaye mu kagare yego ariko mpaye Imana icyubahiro yuko yokabyara irahera hahera nagarutse sinagiye mu kabari se hacupa nakubiswe murambona ukomeze gutya nta kizinga nta nukuri tureke hano mu maso niho hagaragara wenda n'amaboko
ariko nta hantu hamwe mfite inkovu yakabari ibyo ndabishimira imana mu busambanyi nakoze nta sida nakuyemo nshobora kubivuga bakavuga bati cyabitubwira ni igiki ariko jyewe ndiyizi nge ni imana yanjye ndiyizi abatabyemera babyihorere ntabwo turiho kukwemeza abantu aye imana ibaho umugisha rero wowe rero ushobora kubigumamo ukavamo uvanyemo iyo sida ushobora kuzabigumamo ukavanamo inkovu mu gahanga ukavayo waravuyemo amenyo ukavayo hari nabyo birashoboka kuko abantu bose ntago ariko bazakira cyangwa ntunaveyo abefeso kabiri higeze hambwira ukuntu agakiza nako ari impano agakiza ni impano buriya abantu bose tubona mu nsengero ntabwo ariko bafite impano y'agakiza oya barasenga ariko ntagakiza benshi tubona mu nsengero ahubwo inama ngiye kugira abantu bari mu nsengero mubwira imana mwegera imana muyiterete muyibaze atari ku mana njyewe mfite ya mpano yawe y'agakiza cyangwa ndimo ndagendera mu kigali nimba utagafite ubwira imana nawe guhe kuri iyo mpano hanyuma nkumenye ngira ngo umenyeshe ko bishoboka ko wowe wazavayo nabi cyangwa se ku mugana wa masharirene ntunaveyo gusa ndagushishikariza kuvayo nukuri ndagushishikariza guhunga ukaza ukegera imana ukumva ukuntu imana igira neza nukuri imana igira neza aka kanya nakubwira ngo imana igira neza nawe ngo inumve ukuntu igira neza yego ha hari ijambo watubwiye ko mu mpano ufite harimo n'impano y'ubuhanuzi hanyuma wenda ndifuza ko ari nacyo kintu dusorezaho muri iki cyiciro turagufite ndabizi ko utaje rimwe kuko urumva ufite ibintu byinshi ufite ubutumwa ufite iyerekwa ufite ubuhamya bw'ibintu byinshi ubu twagiye tunyuramo umucamake kandi nimvanye twagaburiye abantu buri wese ari bwiyarurire biri buhaza abantu benshi hanyuma kuri iyi mpano y'ubuhanuzi muri iki gihe tugezemo ni igihe umuhanuzi aterwa amabuye n'umuhisi n'umugenzi kandi amabuye baterwa ntago ameze nk'amabuye yaba Ezekiyeli na Yeremiya kuko bariya bagabo bazize ukuri bavuze ahubwo amabuye bari guterwa aturuka ku bintu bahanura hanyuma mbabarira umbwire koko ni imana ni gute igutuma ikagutuma ku muntu warangiza ukaza hano kuri social media ukabivuga ibyo bintu birashoboka ko imana igutuma ku muntu ukaza kubivuga kuri kamera ikindi nshaka kunsubiza iyi imana yeretse umuntu ngo ibi bigiye kuba bimeze gutyo ubundi bishaka iki ku bantu ko mbona hari abantu bahanura batera ubwoba abandi bagahanura bakangana kugeza ubwo ubona igihugu mu mihangayiko mu bantu bazengereje igihugu harimo n'abitwa abahanuzi ese byari bikwiriye ko abahanuzi bateza mbutiyaje mu gihugu mu bantu ingo zigasenyuka ibi ngiye nkubwira ndabizi mbifitiye n'igihamya si nibyo ndeba kuri iyi mihanda ugasanga bafite ibikorwa bibi abandi noneho ukabona baje hano kuri kamera ngo njye imana yarampamagaye n'umuhanuzi ngo imana yarampamagaye ngo njye mfate ibyaha by'abantu bishyire ku karubanda ngo ni wo muhamagaro noneho umuntu akengwa n'umuhanuzi akagerekaho no kuvuga ngo ubu abantu basigaye batinya gukora ibyaha kuko mbanika ibi bintu bimbwire ubwo nawe uri umuhanuzi mbwira nimba hari igihe gutuma kwanika abantu cyangwa gutuma ku muntu ukajya kubibwira abantu muri rusange karibu rwose kuri icyo cya mbere cyo kuguha mesaje y'umuntu hanyuma ukaza kuyivugira kuri social media ntabwo ntekereza ariko imana ituma ku ruhare rwanjye ariko ndivuga nkanjye kuko ndibaza imana igutumye ku muntu kuko abenshi mbona babitangaza baba banaziranye ariko nkibaza impamvu ki atagenda ngo amushake
amubwire ku rwe ruhande ariko atarinze kubimubwirira muri rusange kuko Imana yacu ntabwo nayo ubwayo igira ibanga ntabwo Imana ikunda gutangaza icyakora hari igihe ikubwira ngo urabikora nka kwihorera ukagira ngo mpanwe nawe ngo ariko umunsi umwe nzabishyira ku murongo uko bikurikirana Imana yacu iki ahantu nyikundira iyo igiye kubishyira ku murongo hari igihe na usanga wowe ubwawe ari wowe ubyisohoreye akaba ari wowe ubyivugira itarinze no kugutuma ku bantu rero iyi Imana iguha ni inshuti zanjye bahanuzi b'Imana abakozi b'Imana Imana ni gutuma kuri mama Charirene sanga mama Charirene bitwaza ngo ndamuhamagara ntanyumve nimba ari Imana koko yagutumye igituma mama Charirene atashaka kwakira message yawe iturutse ku mana ni igiki yego nimba koko ari aho ni ikibazo gikomeye cyane ntekereza ko iyi Imana igutumye igucira n'inzira yo kugira ngo ubutumwa bugere kuri nyira ntabwo ari wowe wicira inzira ntabwo wowe wicira inzira kuza kuri social media rero ni ukwicira inzira ikindi nta bwenge mvajuru buba burimo aho ngaho ndumva icyo cyumvikanye hanyuma ikindi warumbajije ikindi nari nkubajije iyi Imana ihaye ubutumwa abantu ngo babujyane ubundi intego y'Imana ibije kwica ibije kurimbura cyangwa ibishaka kugera kuki ko mbona hari abantu baza ngo yantumye bareza agatuza bafite n'imihino ajya ngo bagiye gukubita abandi Imana ibigira ngo yice abantu bagira ngo bekorere ubugome cyangwa ibishaka kugera kuki iyitumye umuhanuzi ngo ngende ubambwire Imana yacu ndabyemera ko hari ijambo rivuga ngo irica kandi gakiza ishyiri kuzimo igakurayo ariko umurimbuzi ni Satani ntabwo Imana irimbura keretse iyo yabigambire nka kuriya yarimbuye Sodomu ni Gomora cyangwa se ku bwa Nowa ikateza umwuzure hanyuma aba ubwoko bwa bukarimbuka naho Imana ifite ukuntu erega nshuti yanjye Imana ubwayo ni ubwenge ubwayo Imana ni ubwenge nigeze kuvuga ngo ufite ubwenge ngo Mana uzu hari ukuntu abakristo tujya tuvuga ngo ngo Imana ifite ubwenge Imana izi ubwenge umunsi umwe irambwira ngo ariko iyo abantu mwicara mukavuga ngo mfite ubwenge nzi ubwenge nawe umuntu akaba yakubwira ngo shanga uzi ubwenge nge ndi wowe kuki mungereranya n'abantu irambwira ngo uzambwirira abazabyumva ko jyewe ubwanjye ari jye bwenge urumva Imana ubwayo ni ubwenge Imana uvuze ngo ni ubwenge ntabwo yagutuma ujye guhahamura abantu isho iguha message ariko ikaguha n'uburyo uri buyitangemo utari buhahamura abantu ariko twebwe nk'abahanuzi hari ukuntu tuzana n'icyiyemezi mbese batwemere kuko ejo yavuze ikintu runaka kigatambuka agahita avuga ati ninza noneho na nikomye mu gatuza cyangwa se ninza nigize undi wundi nibwo bari bwumviye message cyane shuti z'Imana abahanuzi mureke dutange message ku Imana yaziduhaye mureke kuza mwongere jambo ravuga ngo hazabonishana ugabanya cyangwa kongera shuti yanjye nakanyuguti kamwe yatubwiye nimba yakubwiye ngo bwira ubwoko bwanjye ko nkeneye ko bahinduka wowe ukaza ukabanza ugaca i Burundi ukeneye kujya Tanzania si ikibazo gikomeye kongeraho ibindi uraje urazengurutse uciye hirya uciye hino ngo kugira ngo Imana ndabyemera ko abahanuzi iba yaradukoze ku munwa pe nicyo kintu ibanza gukora iyo igiye kuguha impano rero ndagira ngo mwihangane nimba yaradukoze no ku munwa nitugera kuri social media tuyake n'ubwenge bwo kubasha kuvuga message yaduhaye tutaje guhita duhuruduka hari abantu ngiye bavuga nkabona barahubutse umva nkabona arahubutse ariko hari igihe umuntu azahubuka agwe kandi kubyuka bimunanire
ndumva ari cyo ngicyo nababwira aho byumvikanye ikindi nakubwiraga ese koko hari abahanuzi baza hano tuzi nk'abahanuzi yego umuntu akicara ngo nge w'Imana yampamagariye gushyira ibyaha by'abantu hanze ngo kandi ubabantu basigaye banatinya gukora Imana ibyaha kubera twe koko birashoboka ko Imana yahamagarira umuhanuzi gufata ibyaha by'abantu akajya kubigenza aho byakorewe aho byabereye agashyiraho n'amafaranga agashyiraho n'inetse ngo aje kubishyira ku mugaragaro kandi ibyo byaha ari bya bene ese koko birashoboka ko Imana yagukoresha ibi bintu buriya mperuka Bibiliya uko ibivuga ngo mwene so nakosa umusange nakunanira hamagara abandi bantu nka babiri cyangwa batatu nibyanga mushire mu itorero nana niritorero mujugunye hanze Bibiliya irabyemereje na kwijana cyane rwose ariko kuri ubu abashumba bihangane mbivugeho ntabwo abashumba bagikurikiza iby'ijambo ry'Imana ridusaba ahubwo nabo basigaye babona akantu gato gusa bagahita bashyira umuntu inyuma y'itorero ntekereza ari nabo bahaye rugari aba bahanuzi yego nibo bahaye rugari abahanuzi kuko nimba Bibiliya ivuga ngo banza umwegere ariko none wowe ntumwegere ugahita ujugunya biriya bintu nta ntabwo Imana ibishigikira ivuga ngo kumwanika no kumwambika ahubwo gusa nukuri nimba mbona ni nkuru kujugunya kuko ubumushyize erega hariya hanze ni muri puberi ni mu myanda hariya ntabwo ubushyize umuntu ahantu hazima rero abahanuzi baza kuvuga bagenzi babo kuri social media ngo ibyaha byabo ngo batinya kubikora ngo kubera kuberabo ariko sha reka mbabwire Imana yacu irakubita Imana yacu irahana Imana yacu igishyira inkoni ku muntu ari umuntu Imana izashyira inkoni mesije zari umuntu yambwiye ngo biriya ni inkoni ndanabimubwira ngiye kumva numva yagiye kuri social media ngo abavuga ngo ni inkoni ntago yavuze abari bo byanga bikunze ashobora kuba yaranabibwiwe na benshi ko abantu bavuga ngo ni inkoni ngo ntago gutya ngo Imana inkubize ndamukubita buriya iyo igufungiye icyakwinjirizaga icyatuma gurya ntabwo ari inkoni yego inkoni z'Imana zibaho inkoni y'Imana kandi ikubita nabi hatazagira ubibeshya ngo ni inkoni yo mu ishyamba Imana ica ikaza gukubita ngo ni Imana ica mu nzira nyinshi cyane rero abantu bavuga ngo batuma ngo abantu badakora ibyaha wowe urinde wo kudatuma abantu badakora ibyaha ese wowe ubundi uje kumushyira hanze wowe uri shasha ese wowe nta byaho gira kitabanje kugushyira hanze unjya kwanika mugenzi wawe nujya gushyira hanze mugenzi wawe jyubanze utekereza uvuga atari kubundi buriye ko Bibiliya itubwira ngo mbere yo gutokora agatotsi kari mu jisho rya mugenzi wawe banza ukuru umugogo uri mu jisho ryawe suti yanjye agatotsi n'umugogo biratandukanye umugogo ni ikintu ukurura mu jisho kikazajya gushiramo ari uko ukuriye imishuro nyinshi cyangwa bigutwaye umwanya ariko agatotsi ni akantu gato cyane rero mwebwe mushyira abagenzi banyu hanze cyangwa ngo mushyira ngo ibyo byaha bya bagenzi banyu hanze mwebwe bagiye bafata imigogo iri mu jisho ryanyu yaba miremire twirinde turekeraho abo muri bo bo kubwira abantu ngo bo guhagarika abantu mu gukora ibyaha Imana yonyine niyifite uburenganzira bwo gukura umuntu mu byaha ntabwo ari twebwe dufite uburenganzira bukura abantu mu byaha ndabyemera ko Kristo yavuze ngo tuzakora ibirenze ibyo yakoze ariko ikintu cyerekeranye n'icyaha ni imbabazi zituruka ku Mana ntabwo ari imbabazi zituruka kuri twebwe yego Imana iguhe umugisha amen kandi ndumva ibi birahagije muri iki gihe ndabizi ko tuzakomeza tuganira ukaduha ubuhamya n'ibindi byose byakugenzaga biriya ubu Imana nibiyashimye hanyuma rero turagushimiye mu izina rya Yesu Imana iguhe umugisha kandi ikomeze kuguha amavuta hanyuma kandi izasubukure amasezerano yawe kubera yuko nawe hari ibyo wasubukuye Imana izakwereke kugira neza kwayo
kugira ngo ukomeze uvuge imirimo n'imbaraga zayo. Amen. Hanyuma rero nizere ko mwaryohewe uyu mubyeyi mwamubonye azagaruka kutubwira ibindi byinshi. Imana nimuhe umugisha, mufashe kumusabira umugisha muri comment. Kandi namwe Imana ibahe umugisha kuko mwadukurikiranye, abatarakora subscribe nimuyikore kugira ngo mukomeze kugenda mwumva ibintu nk'ibi, mugire comment, inama n'ibitekerezo. Kandi umuntu ufite ibintu bimeze gutya nge niwe nkeneye, reka mbabwire, ntago nkenera umuntu uza kutubwira ngo Imana iragabura byonyine, iragabura ariko ujye utubwira aho byavuye kugira ngo ukugaburire. Kuko yamubwiye abantu ngo Imana iratabara, nimuvuga aho yabavanye n'inzira byanyuzemo, bituma abantu bavugira igihirahiro. Nimba umuntu koko yaranyweye inzoga akagira n'ubusambanyi akabona imbaraga zimukurayo, ibi bintu dukeneye kubimenya. Dukeneye no kubwira abantu biyoberanye. Ubutumwa rero nibwo ushaka, kuko nibwo butumwa buhindura. Imana nibahe umugisha, kandi nawe Imana imuhe umugisha. Amen. Amen.